yashatse no kubusenya yaranabihanuye bwa mbere. Eka yasaga nabi. Saga nabi ari igikara ari mugufiya kandi jewe ntago nakunaga abasore bagufi. Nashakaga barebare gusa naba ndi mugufi nashaka n'umugufi go yari ariko jari Imana iracyavuga. Reka mbonereho mbwira abapantekote cyangwa abakirisito nubwo abantu bayitiranye ndatara cyakora kandi Imana iri ubu ngubu. Uretse n'ibyo, uretse ko byenda umuntu ashobora kumbona gutya cyangwa nkakora mujya mutubona agasura karaje nawe mukamubona n'ububiri difera. Ubu cyakora none navuga ntiteka shira nararebye ndavuga Imana no kambeshye mu mutima. Ndebye ku mashuri birahabanye, ndebye ku kazi birahabanye, ndebye ku gisekuru cyavuka birahabanye, ndebye ku bugufi n'uburebure birahabanye, ndebye ubwiza face to face isura ku yindi birahabanye. Umuntu wambariye inkweto iyi akambara kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru ukwezi kugashira abira agashira atarahindura, uyu muntu arajya gutereta cyangwa zarambagiza. Dore umuntu wari kurambagiza nguyu. Iyi pantaro mukabona ni agatisi iyi niyo nambaraga kuva ku wa mbere dore ngizi. Iyi niyo najyaga nsohokanaga. Dore ya gatatu Imana yaje kwemera iyi. Urabona ko inasobanutse neza yo ntahihure n'izindi. 4,980,000 hafi. Iyi ntego Imana yaje kwemera. Iyo nabonaga inote y'igihumbi nashoboraga kuyiryaho nka kane. Mwese inshuti bene data abakunzi bacu ba Iron TV turabasuhuje mugira amahoro y'Imana. Dushimiye Imana kuko yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tugaruke imbere ya kamera ya Iron TV tuganira ibintu bigiye bitandukanye, yaba ubuhamya yaba ijambo ry'Imana, byose nibifasha umugenzi muri inzira ijya mu ijuru. Uyu munsi rero ngira ngo murabona noneho ni bishyashya, ni ibintu biryoshye rwose. Murimo murabibona kuri kamera, murahabona abantu babiri. Ngira ngo ntabwo wenda nahita mvuga ako kanya ngo mbavuge, barivuga ko ni abantu bakuze, ariko reka dusuhuze abari hirya no hino, yaba bari hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengera bwaryo, ndetse ugakomeza mu bihugu byacu byo muri East Africa, yaba Uganda, Kenya, ibihugu byose buri muri Afrika y'uburasirazuba turabasuhuje. Hanyuma bari muri Malawi, Mozambique, abari Zimbabwe, abari muri Zambia, amahoro y'Imana bane namwe. Abandi mwese muri Burayi, abari muri Amerika, Australia, mwese turabasuhuje. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku bintu biryoshye. Navuga ngo uyu munsi ni ubuhamya. Tugiye kuganira kugira ngo dukomezanye mu rugendo, kubakane, turebe ko atazajya n'umusitara muri inzira agasigaramo kandi yarayitangiye. Kubw'iyo mpamvu rero twakiriye abakozi b'Imana mubona imbere ya kamera kugira ngo babanze babibwire, hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu, hanyuma batugezeho ubutunzi bwinshi bubarimo. Tubaha ikaze abakozi b'Imana, turaguha ikaze Adrien. Ngira ngo Adrien ntabwo ari ubwa mbere mumubonye. Adrien asanzwe aduha ijambo ry'Imana, asanzwe rwose ari umukozi w'Imana utambutse ijambo ry'Imana kuri Iron TV. Uyu munsi rero murabona ntabwo yicaye wenyine, ahubwo ari kumwe n'undi muntu iruhande rwe, arabasobanurira uwo muntu uwo ari we. Uyu munsi akaba ashaka kugira ngo aduhe ubuhamya nk'uko twigeze kubibabwiraho, ngira ngo yigeze no kubibwirira yuko azabaho ubuhamya. Reka rero abanza basuhuze, abibwire ku bashyashya baba badukurikiranye muri iyi minsi, hanyuma narangiza atubwire ibikurikiraho n'uyu muntu bari kumwe iruhande rwe. Murakoze cyane. Murakoze cyane, sabaho umugisha. Amazina yanjye nitwa Habarurema Adrien. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore, shiri wanjye nuje.
n'abana babiri, umukobwa ndetse n'umuhungu. Umukobwa yitwa Ingabire Ashimwe Brianna, n'umuhungu yitwa Irisa Sezerano Bright. Imana ishimwe Ndi cyane. umukirisitu rero ndakijijwe, ndi umuvugabutumwa bwiza, Imana iduhana umugisha. Nkaba ngira na YouTube channel bita Horeb TV. Horeb TV. Njyewe rero ni mukuru arivuga. Yego nibyo. Yego. Ya Imana bahumugisha cyane, turishimye cyane, ngira ngo murabyumva ko uyu munsi rwose twabazaniye ibintu bikomeye. Noneho murabona ko atiriye ntabwo yaje wenyine, ati ndi kumwe n'umufasha wanjye. Ngakunda kuba ari kwigisha akavuga ati nitwa Adrien, ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana. Nuko yavugaga, nta rubwo yavugaga n'umubare. Noneho aratubera avuze ko kari kumwe n'umufasha we. Imana ishimwe Adrien, kandi Imana ikomeze ibaho umugisha mwinshi cyane kandi bagure muri byose. Abana ni umwanda turuka kuwiteka. Mbere ya byose turabashimira kandi kuko mwumviye ubutumire bwacu. Turashimira madamu mama w'abana, Imana ibaho umugisha. Abantu bahumugisha cyane, muba mufite imirimo myinshi, muba mufite ibintu bibaboha byinshi, ariko kuba mwumviye ubutumire bwacu kugira ngo musangize ibyiza byose Imana yabahaye kuri Iron TV, Imana ibaha umugisha. Hanyuma reka twinjire mu mwanya wacu. Icyo twabatumiriye cyane, n'ubundi musanzwe mutambutse ijambo ry'Imana kuri Iron TV, ariko twari twabasabye ko mwaduha kuri bwa buhamya mwajyaga mutubwiraho. Hari igihe wigeze kuvuga akantu uravuga uti yewe nari ndi mu bintu by'ubukwe ngezeho ndinyarira. Nahise mvuga ni ubwo buhamya uzaza ubuduhe, hanyuma ni byiza cyane buya gutanga ubuhamya, kandi ukabutanga ufite n'undi muntu ubihamiriza cyane, noneho nka madamu wawe. Imana ibaha umugisha cyane. Reka rero tubahe ikaze, hanyuma mugire icyo mutubwira ko noneho urabona umuntu ari kumwe. Imana ibahe umugisha cyane. Murakoze cyane, Yesu abaha umugisha. Ubuhamya bwacu ni bugari, ariko numva ubwo nifuza ko twabaganiriza n'urugendo rwanjye na madamu kugira ngo tubane mu nzira igoye, mu nzira itoroshye. Abazi ikinyarwanda baravuga ngo ni inzira y'inzitane y'ibizigo, ariko umuririmbyi we yaravuze ngo iyi nzira itagaragara yewe bikaba no mu kabwibwe, ujye utumbira Yesu ntumukureho amaso, ujye umuhanga amaso ngo ajye arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Mu nzira igoye rero y'inzitane n'ibibazo, ndashimira Imana ko yabanye nanjye nkaba nitwa umugabo. Jarike ntabwo byari byoroshye, byari bigoye kuba njye Adrien nakitwa umugabo cyangwa yakitwa umugore. Ni inzira igoye itoroshye, byatuvunnye, ari nayo mpamvu itumye twicara aha ngaha kugira ngo tuganirize ba bene data muri Kristo Yesu, kugira ngo tunezererwe cyangwa tunezeranwe n'Umwami Yesu. Nk'uko mubibona rero ndi kumwe na madamu, yitwa madamu ariko ntabwo nigeze murambagiza. Ubusanzwe nzi neza yuko umusore ajya kurambagiza umukobwa, yamara kumurambagiza hari igihe umukobwa uri igitsina gore cyane, abakobwa ni abantu bakunda kwihagararaho, wamubwira nk'ijambo akaba nubwo wenda yagukundaga kandi karimo, hanyuma akaba yakwihagararaho ariko icyaba ejo akongera akabimbaza nkahita amusubiza, ugasanga arakubwira ati genda nzagusubiza, reka mbanze senga Imana. Twebwe abana b'Imana niko tubigenza, ati reka mbanze mbaze Imana. Iyo adafite undi fiyanse, ariko akenshi iyo afite fiyanse arakubwira ati ndamufite, kuko twebwe tuvuga ukuri ntabwo tujya duca ku ruhande. Bajya bavuga ngo bagarira yose kuko utazi rizarumba n'irizera, ariko abana b'Imana, abakobwa b'abana b'Imana ntabwo ibyo babigira, baraguhakanira cyangwa kubwira ngo genda mbanze usenge wenda
nzumva icyo Imana ibwira, kandi wenda yakagusubiza ako kanya. None ikibazo ugize uti ntabwo nigeze ndambagiza, gute se yahurutse mu ijuru se biraje? Ni nayo mpamvu ngewe nari nagusabye kuduha ubuhamya vuba, ariko ngende kumwe na madamu byaba ari byiza cyane. Yego, akaba ariyo mpamvu dushaka kumenya icyo kintu neza. Yego, mbo ntabwo nigeze ndambagiza, niyo mpamvu itumye ndanga cyangwa kugira ngo tuganire. Iyo tuvuga nyine ubuhamya ni amateka y'umuntu aba yaranyuzemo bikomeye cyangwa byagira icyo bifasha bikungura umuntu kugira ngo dukomere cyane mu by'urugendo, cyane ko twebwe turi abakristo. Yego, ntabwo nigeze murambagiza nk'uko mbivuze, nabayeho ndi umusore, ntabwo ibyo buhamya bwo ndi umusore reka byenda mberetseho naho ikindi gihe, ariko nabayeho ndi umusore, ndi umuvugabutumwa, Imana nyikorera. Icyo gihe naravunjaga, ibyo kuvunja byereka mbiti n'ubundi buhamya. Mvuga ubutumwa, Imana insezeranya nk'uko abandi basezeranya, insezeranya urugo. Ikintu cya mbere Imana yarambwiye ngo nzagukorera ubukwe bwiza. Icya kabiri, Imana irambwira ngo nzaguha umugore wize amashuri yo mu mwuka n'ayo mu mubiri. Icya gatatu, Imana irambwira ngo umugore wawe azaba ari inzobe. Icya kane, Imana inyereka ahantu azasanga amabwiriza. Icya gatanu, Imana irambwira ngo uzaba waranamusengeye. Ikindi, Imana imubwira n'imyenda azaba yambaye niduhura ku munsi wa mbere. Icya cyenda, Imana impa ibimenyetso, iranambwira, yampaye ibimenyetso byinshi, ariko ibyo nibyo ugenda nibandaho. Igera ku kimenyetso cya nyuma navuga cy'iryinyo. Gwiki Imana irambwira ngo umugore wawe azaba afite iryinyo nk'iryawe. uko niko Imana yakubwiye. Imana data, iyo ndi kuvuga ntabwo turi kugira n'inzira ndende y'ibizigo, nayo itumye mpagarara ugenda nawe araza kuvuga kuri kote ye. Ariko igera ku kimenyetso cya nyuma irambwira ngo azaba afite iryinyo nk'iryawe. Mbo mbaye aho ndatuza, nkomeza mvuga ubutumwa, ndasenga nk'uko abandi bose babikora. Igihe kiza kugera, kimaze kugera, Imana intumaho umuvugabutumwa. Imana yari yarampaye isezerano ry'ubukwe. Nabaga mu rugo rw'umuntu, ubuzima bwaje guhinduka, byena nashatse kuvuga bw'ubuhamya, nza kuba mu rugo rw'umuntu. Mbibutse ko ibyo bimenyetso ntabwo Imana yabimpaga umunsi umwe, no, ni ibintu byatwaye igihe kirekire nsengera Imana nk'ibimenyetso, cyane ko ngewe situwasiyo nari mpagazemo y'ubuzima cyangwa imibereho nari mfite ntabwo yanyemeraga gutereta. Imana rero yampaye ibimenyetso byinshi, iranambwira ngo umugore wawe azabanza kwanga, iranambwira ngo kandi kwa nyoko ubukwe bazakwanga, ariko kuko ari njye nzaba mbikoze mwana wanjye, nzagukorera ubukwe. Ibyo rero nibyo bitwicara baza ntacyo. Wari ubuze uti bitewe n'urwego nari ndi nuko nari mpagaze, nta nubwo byari gukunda. Ni uruhe rwego wari uhagazeho ku buryo no kwa nyoko ubukwe babusuzugura? Burya rego umugabo ari umugabo. Voilà, ibyo kwa mabukwe byo kunsuzugura, uretse no kunsuzugura sinari nkwiriye gutereta. Icyo nicyo dushaka kumenya impamvu. Nibyo bitumye mbibabwira nanjye, ntabwo nari nkwiriye gutereta. Kuko umuntu udafite akazi, ntagire inzu, ntagire umuryango adafite se, ntagire nyina, adafite umunani, adafite lisansi cyangwa permis, ubu ntabwo yemerewe gutereta. Watereta uzajyana. Ikindi, uba mu rugo rw'umuntu bakugabura nk'uruhinja, watereta uzajyana. Ni ukuvuga ngo uretse no kuvuga ngo narambagiza, uretse ko n'ubwo bwenge ntabwo nari mfite nayo marangamutima, nta ngingo n'imwe nari guhera kuko kandi umuntu ashaka kuvuga ngo ndaheraho nshingiye ku 200 mfite cyangwa 50 nzazunguza. Ibyo ntabyo. Diplome yanjye, lisansi yanjye nari mfite ni Bibiliya n'impano cyonyine.
igihe kiza kugera rero imana irambwira ngo uri kwitinza. Umuntu imana yabwiye kwitinza, nari ntunze ipantaro ebyiri zonyine. Mu ipantaro ebyiri nari ntunze n'inkweto imwe, ntunze n'udupira tubiri n'agashati. Ibyo nibyo navuganaga ubutumwa guhera ku wa mbere kugera ku wa kabiri. Dore inkweto nari ntunze ngizi, abantu bazirebe. Umuntu wambariye inkweto zishyireho neza. umuntu wambariye ariko rero hari n'uruhu, ariko umuntu wambariye inkweto iyi akambara kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, ukwezi kugashira, abiri agashira atarahindura, uyu muntu arajya gutereta cyangwa azarambagiza. Ibyo avuga biva ni nazo wajyanaga no mu materaniro ku cyumweru, kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, haba kubwiriza, haba mu butayu, haba mu cyumba ngize. Ariko Bibiliya iravuga ngo ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Imana ishimwe. Ijambo rikavuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, kereka iyo umuntu avuze ibyo birahera. Iyo umuntu akubwiye cyangwa akavuga mu izina ry'Uwiteka birahera. Ariko ijambo Kristo avuze akarihagararaho, akarisinya, akavuga ngo ndi Uwiteka, njye ndavuze, ndirahira, Imana iraririnda. Dore uwo muntu wari kurambagiza nguyu. Iyi pantaro mukabona ni agatisi. Iyi niyo nambaraga kuva ku wa mbere, dore ngizi. Iyi niyo najyaga nsohokanaga. Nari mbyibushye nza kunanuka ari ndende, igihe kiragira nyicishamo. Nicishijemo ipantaro iba ngufiya, dore bakagira agacupa kubera iminsi. Dore ngiyi, iyi niyo nambaraga. Ni isitwari ndende, ndaza kubabwira, mbabwire uburyo naje gutereta, mbabwire n'uburyo Imana yandambagirije, ndacyari mu itangire. Iyi niyo wajyanye gutereta? Dore nizo nagiraga. Iyi niyo nasohokanaga. Dore iyindi navuga gutemberana, iyindi ni iyi. Ntabwo ari uko yari imeze, ibara ryayo ryarahindutse. Dore ngiyi. Biragaragara ko kuri iyi sura kabisa. Tujye tuvuga ubuhamya, tunabwira abantu ineza y'Imana, ariko tudapapira, tutanongera cyane ko tuvuga ubuhamya kugira ngo dukomeze abantu. Ntabwo tuba tuvuga ubuhamya kugira ngo twirarire cyangwa tugire. Dore ko nubwo abantu batinya kuvuga Imana bakwiye, ariko nta soni dufite. Ibi bintu nibyo nambaraga. Hanyuma umbwire uwo muntu, ubuzima nabaga mu rugo rw'umuntu, iyo nabonaga inote y'igihumbi nashoboraga kuyiryaho nkakana. Wambaza ngo waryaga iki? Ni icyayi n'amandazi, desa. Nangiza ngakupitaho amazi kugira ngo nimpagarara mbwiriza cyangwa mvuga mesaje z'abantu ntagwe imbere yabo. Urambwira uwo muntu ngo yagira n'igitekerezo cyo gushaka? Ntibishoboka. Ariko Imana Data irinda ijambo ryayo. Nyuma y'ibyo ngibyo rero, Imana intumaho umuvugabutumwa, iramubwira ngo Imana irambwiye ngo uri kwitinza, uri gutinza amasezerano. Mbese gute? Urimo urambwira ngo ndi gutinza amasezerano, bishingiye kuki? Bivuye kuki? Ndi imfubyi, bya bindi byose ndabirondora. Ati Imana iravuze ngo kora dove y'ubukwe, ibindi ubiyiharire, ntabwo bikureba. Hari ibintu Imana ijya itubwira, abantu bakavuga ati aba ni banyamitwe b'abarokore, unabirebye uri kuvuga ati rwose uyu muntu rwose bamupapiriye, ni ukubeshya, ibisukuri. Ntumva? Ndangije ndamubwira ati sindakora dove y'ubukwe nshingiye kuki? Ariko Imana irambwira ngo kora dove y'ubukwe. Wibaza umuntu Imana iri kubwira ngo kore dove y'ubukwe ntararambagiza, nta fiyanse afite, kereka kuba muzi gutyo mu mwuka, ariko nta handi hantu turahurira. Dove y'ubukwe ndayikora rero. Nayo urayifite se? Ndayifite cyane. Ubuhamya bwawe burakaze kabisa. Dove y'ubukwe ndayikora. Nakoze dove 3.
aha turashaka kumva imana ivuga. nakoze abantu batajya bemera ko imana ivuga. nakoze dove 3 uretse ka ngaka kashaje, ariko iyi ni dove ya mbere. wakoze akangana dore unakoze dove igendanye n'ibihe wari urimo. nkora dove ya mbere yahuye na 2,500,000 n'ibindi bihumbi bike. nijyana imbere y'Imana kuko yarambwiye ngo kora dove y'ubukwe ibindi biyiharire. aho nabaga niwe wamfashije kuyikora. ngiye gusenga Imana irambwira ngo ntukansuzugure. iyo dove nayigaye. ukora iyindi. nkora dove ya kabiri. dore ngiyi, iyi ni dove ya kabiri. Imana nayo irayigaye. irizi uko rikaza ati nayigaye. yarambwiraga igatuma n'abantu, ntabwo Imana ivuga rimwe. oya, iyi nayo irayigaye. dore dove ya gatatu Imana yaje kwemera ngiyi. urabona ko inasobanutse neza yo ntahihure n'izindi. 4,980 na bingahe hafi. iyi ni dove Imana yaje kwemera. nta mukobwa utazi aho ari. aya nibyo ngira ngo mbwire abantu. dove ndayitunga, maze kuyitunga icyo nakoze ni kimwe, narayigendanye. nakuzura umwuka wera na dove y'ubukwe iri mu ikoro. hari ibintu Imana ijya itubwira umuntu yakureba ukavuga ati ariko ubundi uri umusazi, uri mu biki? ariko biravuga ngo kwizera ni ukumenya neza udashidikanya ibyiringirwa. amen. sinshaka ibyo ari byo. noneho dove ndayikora n'ukuri, ndasenga, ijwi ry'Imana riza kugeraho mira nkaho ndavuga nti Imana yarabyibagiwe, ibi ntabwo ikibizirikana. nyuma nza gusenga Imana irambwira ngo igihe kirageze ngo ngukorere ubukwe, ngo uhuze n'uwo mugomba gukora ubukwe. amen. ndatuza, ndabyakira. ndangije gutuza, ndangije no kubyakira, ndindira Imana. aho Imana yanyeretse umudamu azansanga, aho Imana yambwiriye ko azansanga, na za mesaje yari yarambwiye ngo nzaba naramuhanuriye. bibutse ko ntabwo byaziye rimwe. andagira ngo mpugure ababyeyi, mpugure n'abasore ndetse n'abakobwa bajya bavuga ngo Imana yambwiye, n'undi akavuga ngo Imana yambwiye ngo nzakurongore. Imana itanga ibimenyetso biri sipesiyali. ntabwo Imana, ntabwo ari telekomande umuntu akanda ngo uvuga, ntabwo ari ikivumvuri. imvugo y'Imana ijyana n'ibimenyetso kandi irihariye. aza kunsanga, hari ubutayu najyaga mbwirizagamo n'ahandi nabwirizaga. aho Imana rero yari yaranyeretse n'igitsinsi cyangwa icyo nakita igishyitsi yasanze mbwirizaho, niho yasanze ndimo ndabwiriza ntanga mesaje z'abantu. azana n'undi mumama. ijambo rya mbere namubwiye nguyu, cyenda ugagezeho nawe kuvuga. naramubwiye ngo bite mujye, ubwo navuga kuko nari nyoboye iteraniro ndi kwigisha. arambwira ati ntago njye ndi mugeni. ndamubwira nti uri mugeni. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo igiye kugukorera ubukwe bwihuse. ibindi namuhanuriye byose ngombwa, navuze iby'Imana mbwiye. mbaye aho ndabimubwira. uwacu sinzi uko yabyakiriye we, kumbi yari yifitiye umudogiteri bari gupanga ubukwe, agira ngo niko Imana imubwiye, akubitaho agatima aravuga ati Uwiteka aranshyigikiye. nuko namubonye. umuntu ashobora kumbaza akavuga ati ese koko wahise umenya ko ari we? icyo nicyo nagiye gutamubaza ahubwo wahise ukiza. ntabwo narabyakiriye kuko nari mfite ibimenyetso mubonye. ariko aho Imana ivugiye naho isohoreza hari urugendo bita ubutayu. Abayisiraheli bava mu Egiputa bajya i Kanani baciye mu nzira y'ibizigu, inzira bita ubutayu. i Kanani tujya tuhagereranya n'igihugu cy'amasezerano, mu Egiputa tukagereranya no mu isi y'ibyaha. ubutayu tukabugereranya n'iki? n'iyi si turimo itwigisha.
noneho rero narabyumvise ndeba n'ibimenyetso ndangije ndatuza maze gutuza icyo nakoze ni kimwe namubwiye mesaje ariko sinigeze mubwira ngo Imana yambwiye ngo tuzabana n'inzira ndende mu buhamya. ihangane gato muce mu ijambo ese nyine koko aho ngaho wahise ubimenya ko ari we mufasha wawe na bya bimenyetso uhita ubibona ko koko ari we? Narabimenye ariko sinabiha agaciro, nari ndi mu mwanya wo kubwiriza, kabiri nibwo nari mbonye umuntu bwa mbere. Uhita umubona uravuga ati niwe tu? Naramubonye ariko si ibyo nari ndi mu mwanya wo kuvuga mesaje Imana yambwiye, ariko nza kubona ibimenyetso, ariko nirinda guhita amarangamutima. Ikindi Imana yari yarabwiye ngo nzakurambagiriza, ariko irambwira ngo ikimenyetso cy'umugore nzaguha numubona bwa mbere nzaguteramo umutima wo kumukunda. Ahangaha abantu hari ukuntu Imana ibwira abantu ngo nzakurambagiriza, bagahita bavuga ngo si Imana ngizama ngo umuntu ubana n'ubumuga bwo kutabona ngirira indambagiriza ngo njye ndi impumyi ngiyo nkunzi. Ibintu by'Imana ni special, ntabwo Imana igitanga ibi muri Yesu biremera, byose biremera tu. Ndangije narabwirije ndataha nawe arataha, icyakora asigarana agasura kuko ndi umukozi w'Imana. Banyuma twaje guhita tukomezanya mu buzima busanzwe, bakazajya baza tukajyana gusenga. Bigeraho bakampa n'ibyifuzo, akanambwira ati rwose ngiwe mfite fiance kabisa, nsengera Imana dukorera ubukwe. Urumva wowe nta n'ikintu wari wakamubwira? Reka ariko umutima w'urukundo wari waje? Ndinda mubwira wowe urwo rurimi warukura, biranagaragara urabyerekanye rwose. Uretse no kumbwira ngo ndamukunda, nari kumukunda nari mfite ubushobozi bwo kumukunda? Ntabwo nari mfite. Yari mwiza, kabiri mbona akunda Imana, gatatu mbona akijijwe, gatatu yarize. Ikindi cya kane ntabwo urwego yari n'urwo nari ndiho byari different, byari bihabanye. Rero kumbwira ngo ndakunda, ntabwo umutima wo gukunda nari ngufite, hano uwo nabona. None se mwako gasura wari wabonye Imana yagiye kwereka? Hari ukuntu ushobora kuvuga uko tuvuga nk'Imana ibaho nzaguha inzu, wabona n'icyumba kimwe ukavuga tuwite naka ngako kamaye waba unyemeje, kandi mu rwego rw'imitekerereze y'Imana izakugenera etaje. Ariko umugani wacu wavuze ngo abantu babona ko ibyiza atari bikwiriye Imana yakubona, ukabona uruta ibikwere, ukabona uruta n'ibishongore. Ntabwo rero njyewe Adriane nigeze mbona ko ankwiriye, ahubwo uretse no kumukunda naramukunze, ariko mbona ni nka kwa kundi umuntu ashobora kwifuza ikintu adafitiye ikintu ubushobozi. Ndatuza nkorera Imana, ngaye nguko ahageze nawe mwamubaza. Adiriye rwose Imana bw'umugisha. Icya mbere hari ijambo uvuze ati hari ukuntu abakobwa reka wenda iki kibazo ntakoze mbere ko tumubaza nawe arahara arivugira, ariko ni igitangaza. Hari abantu nyine bakunda kuvuga ngo nta mpamvu yo kugira ngo Imana iturambagirize. Usanga hari abakobwa babivuga n'abasore, deja n'igihe baba batinya nyine ngo Imana ishobora kuba ngo ufite ubumuga bwo kutabona, ufite ubumuga bwo kutagenda, wenda ati ngiye ngomba kwirambagiriza. Ariko ugasanga hari n'abavuga ngo Imana ishobora kundambagiriza umuntu mubi. Hari naho tuza kugaruka turebe Adiriye n'urubavu yamuhaye, sibyo? Birumvikana ko byanga byakunda umuntu akwiye kwemera icyo Imana imuhaye. Ikindi wenda nashaka kuvuga, wari ukavuzeho umuntu Imana ihaye uwo babana, bivuge ngo imuteramo n'umutima w'iki wo kumukunda, ko yari yabikubwiye bizaguteramo cyane. Kandi naje gusanga urukundo ari cyane. Nk'abo bantu ubu wababwira iki? Baba badashaka no kumva ngo imvugo y'Imana, deja baba bumva ngo Imana itanga ibintu ngo bibi. Si ibintu biva ku Mana ni bibi? Icyo nababwira, amarangamutima yacu twe kuyacanga n'ay'Imana, ahubwo tureke Imana tuyobore. Imana nikubera umuyobozi izakuyobora neza, ntabwo Imana igiyobye. Ntabwo Imana itanga ibintu bibi, ibyiguha byose byavuye mu bushake bw'Imana, biba binejeje umutima wawe. Amen. Murakoze cyane Adiriye, murakoze cyane. Urumva ko mu by'ukuri Imana yakubije ahantu hakomeye, ariko ndibwira ko
ibya kera si byo by'uyu munsi kandi biragaragara ko hari impinduka zabaye ukurikije zino nkweto tweretse n'ari amapantaro hariho iby'Imana yakoze hariho iby'Imana yakoze reka noneho rero wenda ntabwo twavuga ngo urivugira wenyine ari nayo mpamvu wadusabye yuko mwakorana ikiganiro na madamu nawe afite ubuhamya n'uburyo yadusobanurira kuko buriya naragushimiye cyane kuko impamvu nagushimiye ni uko udashaka kuvuga ibintu hari igihe umuntu atanga ubuhamya ariko abantu bakavuga ko siba koko umugore we koko ibyo ari kuvuga ni ukuri uri umugore we yabihamya ariko turagushimira ko tugukorana na madamu reka rero twumve madamu icyo atubwira kuri ibyo bintu kuko nyine ndatangaye umuntu ngo ntiwigeze umurambagiza sibyo ikindi ni uko wumva mwakomezanyije ubuzima mukomeza gusengana ese ubundi wenda turagaruka ariko reka ngire icyo mwibariza ese mu by'ukuri adiriye sheri wawe ibyo ari kuvuga ni ukuri gute rero tubwire ongeramo akajwi cyane nta nubwo nari twanahuriye nyine Kigali barabwiraga nyine none namubwiye tuzahurira ntabwo nari neza twahuye bifitiye ubukwe nta kibazo mbese afite nk'umuntu wari ufite ubukwe ubuhamya bwawe rero ngewe ubuhamya bwanyu ndumva bwenda kumera nk'ubwanjye nanjye mbanza nzabutanga akazi kuko nanjye iwanjye twahuye n'abafite ubukwe we yaratangirwa n'ibishyingirano none nawe wari ufite ubukwe none se burya iyo umuntu abantu bitegura kujya mu rugo burya ubwoba bw'abana none se koko adiriye mwabonanye ari muri buriya buzima bukomeye cyangwa cyane yarakennye cyane abaho hantu nyine wacumbitse abaho hantu ahagera aho yabwirizaga mu gitondo agacurwa nijoro amazi niyo yamutunga cyangwa rero bamuzanye icupa ry'amazi icupa ry'amazi rero kubera ko iyo umuntu arimo asenga yisomera ibindi by'umuntu ntabwo ari kujya wirwa ngo yenda nk'igihumbi kuba ugifite cya 500 k'amafi uze kugura icyayi cyangwa amata ariko ntabwo nta bindi byo kumenyana byabaga bihari gusenga gusa akosheri kutamaye 500 kuko ngomba amazi cyagiye kutayamaye ngo ngirire kagiye se ntabwo napfaga guha umuntu uwo wese ntaramumenya ngize akabazo nuko ashaka kubaza mu by'ukuri adiriye buryo avuze imbere yawe ushatse kugaragaza nk'umuntu wari uri hasi yawe mu bushobozi ku buryo nta n'ijambo na rimwe yari gutinyuka kukubwira haba mu kurambagiza gusaba kuba mwabana cyangwa wenda agatangira no gutereta bisanzwe ese hari ubushobozi wagurushaga ni nk'ubuwe ku buryo yagutinya cyangwa akavuga ngo uyu muntu ndabona ntatinyuka jari reka mufashe tenda utaramubaza uretse n'ubushobozi nta nubwo nari nemerewe kumuvugisha keretse ijambo rimwe ryo kwitwa umukozi w'Imana nkamubwira iby'Imana imbwiye nk'abantu dufatanyije gucungurwa nk'uko Imana yantumye iwawe nkakubwira ngo jari iki Imana imbwiye ibi n'ibi ukankunda ukavuga ngo reka tuzajye dusengana nta kindi kintu twari duhuriyeho icya mbere aho mvuka si we yaravukaga kabiri nta handi handi twe tuziranye keretse gusenga nta kindi ahubwo tumenyana tukimara kumenyana icyo gihe uwo munsi batwaye nimba navuga nimero nta nimero batwaye bari bazaho n'iby'ubwambwiriza Imana yari yaranjyanye yo kuvuga ubutumwa bwiza bajyaga baza bakahansanga nk'umukozi w'Imana nk'uko nibera mu ishyamba mu butayu nk'uko nakugana nkavuga ngo jariki yigisha ijambo ry'Imana azamfasha gukura ni nk'uko rero tujya gusenga cyangwa tukajya kubwiriza
tukavuga ngo ubwo haje umukozi w'Imana runaka cyangwa ubwo haje umukozi w'Imana twafashijwe. Nabo rero nubwo bazaga ariko nta yindi gahunda nta n'indi situation yari kuduhuza. Ubwo umuntu ahubwo ashaka kwibaza akavuga ati none se Imana yari yaramukubwiye bigashoboka gute? Yesu yari yarambwiye ngo nzaguhuza n'umugore wawe. Ikindi mbibutse ko uretse kako ntakavuze nigeze nsenga Imana imbwira ijambo rimwe, irambwira ngo nagukuye mu gisekuru naragutandukanije n'abandi bose ndaguhamagara. Ndayibwira Imana niki kizagaragaza ko wamamagaye? Ndayibwira ngo uzampe umugore tutavuka mu karere kamwe. Ntabwo twavukaga mu karere kamwe rero. Ni mu karere cyangwa ni mu ntara? Uretse no mu karere no mu ntara ntaho twabihuzaga, byose byari bihabanye. Intara mvukamo siyavukamo, akarere mvukamo sikavukamo. Haganaye n'ahaganaye. Ni intara zitandukanye. Hari umuntu w'inshuti yanjye wavuye mu burengerazuba ajya gushaka mu burasirazuba. Yavuye i Rubavu hariya ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda ajya ku Rusumo abona ajya gukura umugore. Njyewe rero ni mu burengerazuba no mu bu undi we ni mu ba wewe ni mu majyepfo. Urumva birahabaye, harimo akantu birumvikana kabisa, birumva ko harimo intera ndende. Ubwo rero nta kintu twari guhuza byenda uretse ko twamenyanye gutya akampa ibyifuzo nk'umukozi w'Imana, yamara kubima nkazajya musengera. Kwanza yarazaga akanisengera, yari umukobwa uzi gushaka Imana ku giti. Noneho nguciye mu ijambo ndagaruka ku cyo nari namubajije. Ariko utaravuga twari tumaze, yari amaze amezi 7 ari umushomeri. Kugira ngo Imana iduhuze, navuga ko Imana yamukuye mu kazi kugira ngo duhure. Wamenyanye amaze amezi 7 rero ari umushomeri, aho rero niho yatangira akakubwira. Okay, nibyo nashaka kugeraho. Ushaka kumubaza kuko ndimo ndavuga ni se Adrien, hari aho nigeze kumva watanze ngo nari meze nk'inzige kuri wakundi mbega Abisirayeli bajya gutata Kanani baje bavanga banaki ngo kuri bo bireba bakabona bameze nk'inzige. Tinange meze nk'inzige ku mugore wawe. Niyo mpamvu nabazaga se ni n'akahe karusho, ni nk'ubuhe bushobozi wari ufite butuma Adrien yibona kuri wowe nk'inzige, cyangwa nubwo atabivuze ko yize kubyumva ahandi yibona nk'umuntu uri hasi cyane ku buryo nta jambo yavuga? Ntabwo nagira ngo mbone uko nza musobanurire uburyo yakwemeye utamurambagije kandi ubundi wari umuntu wo hasi kuri we. Uretse no hasi, uretse ko nabifashe nk'inzige, ni ukuri nari uretse ko umuntu ashaka kuvuga ati nta mukozi w'Imana wo kwisuzugura, ariko mbabwire tujye twemera intege nkeya zacu. Icyo umuntu ashoboye tukemere, n'icyo umuntu adashoboye tugire gute tukemere. Nari hasi ye, nari nk'inzige pe, reka mbivuge none mbishimangire, ntacyo twari duhuriyeho. Genda nimba rubaje ati nakubwira ati ubundi difference yari irimo ni iyihe. Turashaka kugira ngo mudusobanurire igituma ariko kugaragaza ko yarasaga nk'umuntu usuzuguritse kuri wowe. Ni ikihe kintu wamurushaga ku buryo wumva yari hasi yawe cyane? Icyambere cyo impamvu atari ko nabonaga nyine ari umukene. Burya umukobwa afite amafaranga, urugero rwa ku 50 gafite ikibazo kuri konti kuzamura, burya nta kibazo afite. Ikindi ntari mfite umuntu twakundaga ufite amafaranga, ufite akazi keza. Rero ubu ntacyo twari kuvuga. Wari ufite umuntu agukundaga, wari dogiteri, ari ugomba kukurongora. Uri umucaci wa Kinyarwanda kandi Bibiliya bivuga ni ukurongora nyine. Birumvikana. Ubwo aho ngaho akaba ariho hagaragaza ko Adrien yari hasi yawe. Si yo kurumva nta n'ijambo ye yakakubwira na rimwe. Ariko urwego yari ariho n'urwego wari uriho nta bushobozi yari afite bwo kugira iyi jambo na rimwe yakubwira. Aho rero niho bintera amatsiko menshi y'uburyo uyu munsi ubanye na Adrien. Byaturutse hehe? Nk'umuntu wari umeze gutyo kuri wowe, nawe uri kuri urwo rwego, ikindi ufite fiancé, mwamaze gupanga kubana,
byaturutse hehe ndagaruka ku kibazo nyibazahatiriye byaturutse hehe ko wumva harimo diferanse nini cyane rwose urakoze cyane nk'uko abikubwiye uretse n'akandi nako katagasizeho yari yarize byemere ko njye ntayo nari mfite tunganye noneho ikindi nk'uko wimbaje ati byaturutse tukimara guhura muri ubwo buryo twarakomeje nyine turasengana mwibutse ko imana yari yarampaye ikimenyetso irambwira ngo umugore wawe uzaba waramusengeye nyuma y'ibyo nyuma yo gusengana naje kumusengera koko asubira mu kazi icyo gihe yakoreraga umuzungu asubira rero muri ka kazi wari umaze kutubwira ko umumenyana yari umushomeri ariko yavuye ku kazi akorera umuzungu amara amezi 7 ari umushomeri muri ayo mezi 7 niho twahuriyemo turasenga tugasengana akazajyamo n'ibyo byifuzo nyuma yaho ndamusengera turasenga imana iravuga ati nguhaye akazi imuhaye akazi irabisohoza asubira muri ka kazi ni ukuvuga ngo yari afite icya mbere yagusabaga ko umusengera ku birebana n'akazi ntabwo yansabaga ko musengera ni nk'uko wasengana n'umuntu nawe yarisengeraga noneho kavuga nk'umukozi w'imana ufite nawe umuhanuzi ni nk'uko nawe watanga icyifuzo ibyo ni ibisanzwe nuko rero icyo nashaka kwivugira ni ibyo bintu bibiri kuba akeneye akazi no kuba amubwira ati ngewe nsengera nkora ubukwe bwe yarabimbwiraga kuko nzi amakuru mfite n'iyereka ariko nkaba nta bushobozi mfite nkamubwira iby'imana imbwiye mu magambo ahinnye naramubwiraga ngo banza utuze ubanza usenga niko yakubwira niko namubwiraga rwose banza usenge ugisha imana inama uyobore utazahubuka kandi nabivugaga n'imana bimbwiye amarangamutima yanjye nirindaga kuyashyira kuri we cyane ko aho twahuriraga kandi n'ubu ngubu uretse n'ibyo uretse ko byenda umuntu ashobora kumbona gutya cyangwa nkakora mujya mutubona agasura karaje nawe mukamubona n'ububiri difera ubu cyakora none navuga ngo witeka ashimwe si byose tujye tubyemera niba mutwereka neza kabisa rwose nimba ukuri kuriho nta byo kwirarira ukuri tukuvuga ukuri ni ukuri nta kuri ku gice kuriho nta nuko uzabaho noneho rero ajya mu kazi agiye mu kazi haciye icyumweru agiye mu kazi yaratangiye akazi arekipera aba mu munsi wo kuruhuka ariko wa gatanu niho yarekiperaga cyangwa akaruhuka icyo gihe nari mvuye kubwiriza bita mu Bugesera imwoko mvuyeyo yarampamagaye nimugoroba imvura imaze guhituka arambwira ngo Yesu ashimwe umukozi w'Imana ndamubwira himbazwe uri hehe ngusuhuze umuntu ashobora kwibaza ati ese gusuhuzaga mwiki ni nk'umukozi w'Imana wamusengeye n'abasenganaga abakozi b'Imana baranavuga yego nubwo buryo yampamagayemo ngo ansuhuze aho yari ari naho nari nshumbitse byari byegeranye aho yari yaje ku kanya ya rekiperi ndagenda ndamusuhuza sasa navuze ngo ndi nk'insi naramurebye maze kumureba ndavuga ntuwite uzabeshya abandi ntukambeshye naravangiwe iby'Imana yambwiye muri njye nibyo koko uwo ni umutima nabonaga n'ubundi atankwira atanankwiriye noneho hashize icyumweru atangiye akazi rero nje kumusuhuza ko aramwunze musuhuze nararebye ndavuga nti Imana ntukambeshye mu mutima ndebye ku mashuri birahabanye ndebye ku kazi birahabanye ndebye ku gisekuru cyahavuka birahabanye ndebye ku bugufi n'uburebure birahabanye ndebye ubwiza face to face isura ku yindi birahabanye ndebye mbona njye Adrian ntangingo ku mutima naravuze nti ndonke narirebye mbona ndinzige mbona nta naho byahurira ndavuga nti ntukambeshye noneho hari umumama nabwirije nkigera muri Kigali bwa mbere
yari amaze iminsi apfushije umugabo apfa amusigiye inda. Arampamagara arambwira ati mukozi w'Imana Yesu ashimwe nahimbazwe, yansabye ko ngenda nkamusengera, arambwira ati ko nakubonyemo umwuka w'Imana, ko nubwo tutamenyeranye cyane nabonye uri umukozi w'Imana wakaje ukansengera. Aho narindi n'ubundi hari hafi yaho twari turi. Ndamubwira rero nemerekeza njye gusengera uyu mukozi w'Imana urwaye, hanyuma mbone wo guherekeza nawe ujye mu kazi. Mfite iki igihumbi cyanjye nasaguye ku itike nakuye mu Bugesera bampaye. Ndagenda rero kwakundi ijambo hano Imana yandambagirije niho ngiye kubivuga ubundi ngo tugire mu bimenyetso. Mubonye ariko jari Imana iracyavuga. Reka mbonereho mbwira abapantekote cyangwa abakirisito nubwo abantu bayitiranye ndatara cyakora, kandi Imana iriho irakora, itanga ibimenyetso ndetse n'ibitangaza. Imana iracyashoboye, ni iya mbere, iracyari iya mbere, izahora ku iya mbere. Reka nkubwire ndatangaye ndibutse ni ukuri ndatangaye. Umva ukuntu byagenze. Tugezeyo yaramperekeje nk'umukozi w'Imana dusenga, nubwo deni yaranyubaga. Turacanayo tunyuranayo mwibutse ko uyu muntu tunyuranyeyo ni umuntu tutari mu rwego rumwe, cyakora yubashye iki amavuta. Ndangije sasa ngerayo ku muntu wampamagaye karembye, nsanga yiryamiye mu ntebe. Ntangariye Imana, ndatangaye, nongeye ndayibutse Uwiteka, nongeye ndakwibutse. Reka nkubwire ni ukuri ndakwibutse, ndatangaye. Uzi ukuntu byagenze? Nagezeyo usanga umuntu araryama, amaze kuryama arambona. Mwibutse ko ntabwo twari tuziranye, nta n'ubushuti nari mfitanye n'uwo muhanuzi, ntabwo. Icyakora ni nko kwa kuntu umuntu watifata nimero cyangwa ku rusengero uzaza utubwiriza. Ni ibyo byo kubwiriza, nta kindi. Ngezeyo yarambwiye ati Adrien ntikarama ntisha umva nkubwire. Ndi kuvuga ngo ndatangaye. Atumva nkubwire, ngiye guturitsa ikintu. Nuko uwo mubyeyi yavuze ndi kumwe n'uwishe. Ndavuga nese ikintu agiye guturitsa ni igiki? Ntangira nditekereza bya bindi by'abasore. Ndavuga nagize akarari k'ubusambanyi, ndi umuvugabutumwa, ndi umuhanuzi, n'ukuntu ndwanya ibyaha, none nkaba ngiye gusebera imbere y'uyu mukobwa nabwirizaga ubutumwa n'imbere y'umuhanuzi nje gusengera. Nisuzumye mbona nta karari nagize. Ese ni iki Imana inshinja kindi? Ndirebye ndakonfirima cyangwa mfata umwanzuro, mbona ntacyo nishinja. Ariko nabwo nkurura uyu mukobwa, ndavuga nese uyu mukobwa twasenganaga ari umusambanyi, nkaba ngewe ndakerekwa. Ese hari ibindi bintu ntekerezaho bibi, akaba Imana igiye guturitsa ikintu kugira ngo mumenye yandyaryaga, kumbe yagiraga ngo umukozi w'Imana, none akaba bindyaryamo. Ndavuga ariko nabwo reka nayo guca imanza, ubwo nari ndi gukeka nyine. Ndamubwira ni ukuri gituritse. Yavuze ijambo rimwe, aravuga ngo Adrien ntunzi, n'uyu mukobwa ntaganze. Ati ni ukuri Adrien, mbonye ni ukuri kose wowe n'uyu mukobwa. Ndatanga wowe n'uyu mukobwa Imana ibakorera ubukwe. Ati ikindi kandi ambwira n'ayandi masezerano, avuga n'iby'umurimo w'Imana. Ibyo ngo amasezerano nyine ntayo mvuze, ndi kuganisha kucyo nashaka kuvuga. Ati ni ukuri Imana ibakoreye ubukwe. Aravuga ngo kandi Adrien ntuze kundyarya, urabizi neza ko uyu mukobwa Jeanne muzabana. Ati nawe kandi wa mukobwa we, aha niwe ugiye kumubaza ibimenyetso. Ati nawe kandi wa mukobwa we urabizi neza ko Adrien ari umugabo wawe. Numva ndashawe, ariko mwuko gusharwa
numva ndatangaye ntangariye imana Wuzura numva n'ibyishimo. ndafashijwe reka urabigize urasumvisha ukwa reka da numvise ari nk'uwagufata inzu igeretse nk'inshuro 10 umuntu iri ku bitugu byawe urabona ukuntu biba bimeze akakigukura ku mutwe ibyo ari byo byose wakumva akayaga gatambutse waruhuka vrema numva ndaruhutse iyo nza kuba mfite imodoka sinari kuyitahana mbonereho mbabwire ngo nufashwe ujye ukorera imana iyo nza kugira imodoka sinari kuyitahana nari kuyihobanuza none se ikindi iyo nza kugira inzu sinari kuyitahana ngatangaye n'ukuri iyo nza kugira inzu ntabwo nari kuyitahana nari kumubwira ngo uri umukozi w'imana uvuze iby'imana ikubwiye uhagaze mu cyuho cy'imana utitaye ku byo ubona utitaye no ku buswa bwanjye n'ubukene bwanjye no kwambara ubusa witaye ugaha agaciro imana data iri muri abure ugaha agaciro icyo imana ivuze akira ifunguzo uri umukozi w'imana nari kubikora ndatangara ndavuga nticyakoranye ndatangaye nsha bugufi maze guca bugufi icyo nakoze ni iki ni kimwe narashawe cyakora ndavuga ni ukuri nakubeshye uyu mukobwa nguyu ndabizi neza ko tuzabana ariko ntacyo kuvuga mfite burya abantu bise ahava akagera abe bishop abapotere naratangaye akora icyo bita analyse kandi umunyabwenge wese niko ateye madamu ubusanzwe agira amagambo make icyo yakoze rero yashyizeho umuntu aratuze araduhanurira baraduhanurira icyo nakoze ni iki ni ikintu kimwe nashyigikiye amavuta y'umukozi w'imana muri cya gihumbi cyanjye navanye mwoko nafashe 500 ndavuga ngo umukozi w'imana sinyasebeje mvuge ngo narayatanze cyangwa nje kwiyamamaza ahubwo kubera sa nicyo nari mfite muhasengisa ndavuga ngo umukozi w'imana kandi yaravuye kuba umuhanuzi kuko niyo nari mfite wahawe byinshi azabazwa byinshi ariko n'ufite bicya nabikore azabazwa bike noneho rero sengisa nasigaranye nahise ntangira kwiyemera ndavuga nti utazansuzugura sha nafashe tubasa byiyumvamo ku kanya nyine numvise ngo imana indambagije nkuko yabimbwiye cyane ko nari mbizi ikindi twasenganaga nzi ibimenyetso byiwe ikindi we nari nzi ko afite ubukwe mfata turuwasa yanjye ntega akamoto aho yakoraga ni turuwasa banshiye mutegera akamoto nanjye ndavuga ngo utazanansuzugura desa rero aha muraza kumubaza desa rero nari mfite agasimukadi ka tigo niyo natangiriyeho kugura mega nimba amasegonda mutereta mbega ishuri jarike we ariko ndatangaye uretse gatoya wenda ndashaka kubanza kumubaza nawe ibibazo ariko mbere yuko mubaza wenda ibyo uraza kubikomeza nta kibazo hari ikibazo njye nabanza kukubaza wowe ubundi hari ibintu nagiye mbona kenshi mu gihe maze mu nzu y'imana n'abantu twari gusenga duhura twerekwa nagiye mbona n'ubuvangirwe bwinshi umuntu uza mu byumba by'amasengesho abantu ugasanga barashyingira abandi ariko bitwaje imana ariko nta mana irimo ari amarangamutima cyangwa se yamubwiye ati yahamagaye umuntu atize kubimfashamo nzakugura ariko uriya mukobwa mutware akabinyuza mu buhanuzi ariko atari imana ivuze ikindi nagiye mbona n'abandi basore cyangwa abakobwa cyane ariko cyane ku gitsina gabo imana umwereka nk'uko imana yamukweretse ikaguha n'ibimenyetso byose nyumuze no kumubona kandi usanga bya bimenyetso imana yaguhaye kuko birahari ari naho uvugiye ko wa muntu uriya muhanuzi abivuze ngo imitwaro wumvishe ni nka etaje ivuye ku bitugu byawe ese ntabwo uwo muhanuzi yaba ari amarangamutima yakoresheje icyo ni icya mbere cya kabiri ese ko hari abandi bagira gutya imana yabahaye ibimenyetso yabona wa mukobwa
agahita avuga ati burya rero imana yakumwiyeho yakunye dore n'ibimenyetso yambaye n'ibi kandi yambwiye ko ariho tuzabana. reka ngusubiza ni ibibazo bibiri ku bantu bajya bavuga ngo barere wenda imana kuko yarabimweretse ariko agahubuka, ariko birumvikana wewe warabikumanye ko kubera umutwaro uremereye kugeza ubwo uriya muhanuzi ari hano ngo wumvishe ari nka etaje yewe isaba buriya ni ukubura ubwenge, baba bari mu murongo wa nyawo guhita babwira ab'imana yaberetse ko aribo bazabana bimeze bite. ikindi ese uwo muhanuzi nta kandi kantu ubona mwaraganiriye mbere y'uko umukobwa aza akaba ari nka strategy mwakoresheje kugira ngo mubonde neza umubone? mbajije neza cyane, ariko ikintu cya mbere nababwiye ngo nari mbizi mu mutima, nta muntu nabibwiye, kandi uyu nawe turamugeraho nawe yari afite ibimenyetso byanjye, araza no kubabwira uburyo yankubitiraga ku musozi. aha rero navuze ngo aho imana ivugiye naho isori zari urugendo, n'indi imana yaravuze ngo izakurambagiriza izabikora, ariko witanga imana imbere. nuyitanga imana imbere uzarata amahirwe, rimwe na rimwe bazanagukubita bakwita injiji cyangwa umuvangire. kubera iki? watanze imana imbere, washatse gukora mbere y'uko imana ikora, kandi imana ikorera ku gihe n'isaha yayo. ariko birumvikana nk'umuntu wari ufite ibimenyetso imana yarakubwiye ntabwo wari kuwitanza imbere, kuki wabigumanye n'uwitwa? impamvu nabigumanye narindiriye imana kuko iyo yari yabimbwiye yari ifite imbaraga zo kubikora. ikindi cya kabiri cyatumye nanabigumana, nari nizeye imana nkorera ko ntayiryarya. kenshi rimwe na rimwe n'impamvu abantu badeviye baba bafitanye udutekinike uburyo bwo gucenga imana, rimwe na rimwe bakadeviya mu mihamagaro bagashaka gutanga imana imbere. njye rero nari niyizeye nzi ko imana inkoreramo kandi nzi ko ntayiryarya. noneho rero ikindi uwo muhanuzi rwose ntabwo, ahubwo nyuma tuzanabivugaho, yashatse no kubusenya, yaranabihanuye bwa mbere. ashaka no kumusenya bitewe na situwasiyo y'umuhanuzi yari arimo y'ikibazo. uyamuhaye amafaranga aramubwira ati nzagufasha gusenga imana izaguhindurira umugabo utaradiriye. aha tuzabigeraho, tuzabibwira abantu. yashatse kubisenya ariwe wabihanuye, aravuga ati nzagufasha gusenga imana iguhindurire umugabo. ubwo rero urumva uretse no kumugurira nta nari tubigarukaho ubwo n'iby'abahanuzi tuzabyigaho. rwose umuntu wakoreshejwe n'imana agaruka kumva ko imana ari buyitegeke ngo ihindure ibintu. nyine ni kwa kundi umuntu nabyita kwishakira indongo. uyu yaramukemuriye ikibazo kuko yari afite akazi, ashaka kuvuga ati sha umukobwa mwiza nkaho uri gukora ku rufaranga waguha umugabo ufite amafaranga utaradiriyani. azagufasha gusenga. reka tubaze na madamu kuko iki ni ikintu gikomeye. ese wenda ndayihera hariya mwinjiye muri iriya nzu y'umukozi w'imana y'umuhanuzi avuze icyo kintu wacyakiriye ite? ese ubundi mu mutima wawe mbere hose yuko ibyo binabaho wigeze ugira icyo gitekerezo cyo kumva wabana na Adrien? ntacyo wari ufite. none se ubwo nk'uwo muhanuzi abihanura wabyakira ute mu mutima wawe? ako ni akambere. aka kabiri Adrien ati ngera ese ngaragaza akanyabugabo ngohereza n'itiki, muha n'itiki itike yiguhaye byo wabyakiriye ute? yewe tukinjira mu muhanuzi bagutyo nayifashe nk'ibisanzwe numva ntibimfasheho, n'ibyo yapfana mvuga ntabyumva. wumva utabyumva? numvaga ntabyumva kuko burya buri hasi ndakwegeza mikoro. wumva utabyumva? numvaga ntabyumva kubera ko nari mfite uwo dukundana. ntabwo rero we no mu bitekerezo byanjye ntabwo rwose ntabwo byari kuvamo. noneho kuzuza aya 300 negeye nyine bisanzwe, numva ni ibisanzwe kuko n'undi wese nawe namutegera, ariko nta bintu bya nta komunikasiyo nari mfitanye nawe. ayo muhaye wumvise ni bisanzwe? yayampaye yuriye moto. uzamugirira akabazo se? icya mbere wumvisha ubuhanuzi bumanutse. Adrien nawe ahise abihamya ati ibyo uvuze rwose imana ikujijemo ni ukuri, nanjye ibyo bimenyetso nari mbifite. urasohotse
ahise aguhereza tike kandi atajyaga abikora kandi ubona n'ubushobozi bwe muri hasi wumvishe ari ibintu bisanzwe. Ese ubundi aho ngaho wowe havugiye iki? Ndashaka kumenya ijambo wavugiye aho ngaho atira kimara kuvuga ati jyewe nari sanzwe mbizi n'ubwo narabicecetse. barambajije ngo mu muhanuzi Imana yaramubwiye ngo nari mfite ibimenyetso. Abimbajije ndisekera gusa nta kintu namubwiye. Uyu arabihamya ikindi tuza kuko numvaga ari ntabyo nta kintu barimo bavuga aho ngaho. Turahaguruka noneho ntega moto nsubiye mu kazi abatirikanye kwishyurira. Undi mureka arayishyura ndigena ko yayishyuye nta kintu byari bimbwiye rwose. Ugeze mu rugo si ibyo bintu kuko hari ukuntu umuntu agenda akicara gutya akagarura filime y'ibintu. Watekereje iki kuri Adiye? Watekereje iki kuri uriya muhanuzi? Nyine buriya abakobwa mwebwe bari cyo ni ikintu kiremereye cyane. Ntabwo nigeze mbitekerezaho cyane ko ntabyo nari mfite mu mutima, nta n'inyungu nari mbifitemo kubitekereza muri uwo mwanya. None se ntabwo wajya gutinya ko Imana iramutse ivuze ikintu wagiha agaciro cyane ku buryo wagiye ukavuga ati siko umuntu yaba ari ukuri koko kandi ko n'ubwo mbona tudakwiriye mfite undi. Nyine ibyo ntibyabura ariko ntabwo nabihaye agaciro cyane. Nabitekerezaga ariko nkibuka ko uyu nguyu nta kintu afite. icyo nakubwira ubwo ngo yabiteze baturiye ngo nta n'ahantu nahurira nawe. Reka yewe mu bagabo mu basore nifuzaga ntiyari arimo. Ikindi ese ntabwo wigeze unatekereza ko baba bavangiye? Hari ikibazo nari mbashatiye ubu ntabwo wigeze ukigira uvuga ati abantu baba babyumvikanyeho ntabizi? Uwo ngo ntabwo nabitekerejeho. Ntabwo nigeze mbitekerezaho. Hanyuma ntugeze batekereza ko banavangirwa nibuze? Neza rero kubitekerezaho kandi nta bindimo. Ni ukuvuga ngo wowe wahise ubitera kumvishe ntabigufasheho wumva ugomba kwikomereza ubuzima bwawe. Nese ngira gutya nyine ndajugunye ndigendera. ahubwo icyo yabwira abantu yaravuze ngo Jeanne nawe urabizi ko ufite ibimenyetso. Jeanne urabizi ko nawe ufite ibimenyetso. Yabwira abantu ibimenyetso nawe yari afite. Ikindi harya ni ko yamubwiye cyane. Ikindi cya kabiri yambwiye ijambo rimwe ariko yarimbwiye kuri telefone ndaza kurivuga. wari uravuga uti ibimenyetso nawe Imana yahise imubwira ko nawe hari ibimenyetso azi, niko uwo muhanuzi amubwiye. Hari ibimenyetso wari ufite kuko urumva nandi kukubaza se wabyakiriye ute? Uti ngewe ntabwo nabihaye agaciro n'ibyanafasheho. Nyamara urumva ko umuhanuzi avuze ko nawe ubifitiye ibimenyetso nk'uko Adena nawe yabivuze. Ese wowe uko ibyo bimenyetso byari bihari? Byaraje ko ntabwo nari mbyitayeho. Ibimenyetso wari ubifite? Rero nyine urumva twamenye nkiri mu bushomeri. Urumva hari utumenyetso nagiye mbona ariko bitewe n'imuneze na bije yanjye ntabwo nakubyitaho. Nta nubwo nari kumubwira ngo nabonye gutya reka. Ubwo si ibyo bimenyetso ni nk'ibi batubwira nka bibiri nibuza? Tubwire nibuza nka bibiri. Bwa mbere weretswe ibyo ni ibanga ryanjye. Yashatse batunusheho gatoya iyerekwa waba waragizeho gatoya ukifata. Abakobwa buriya mukunda kwifata cyane. Yagize iyerekwa n'Imana yari yaranabimubwiye nabyo. Nyine nicyo ushaka kumenya kuri ibyo bimenyetso birumvikana n'iyerekwa wagize. Ni iki waba waramuhishuriwe hadiye? Icya mbere cyo nari mbizi. Wari waramuhishuriwe ko azakubera umugabo? Biciye umukozi w'Imana gusa ntiyambwiye izina rye ariko yari yarashushanyirije uko umugabo umeze ariko ntabwo nabyitayeho. Noneho inyuma nyine mbona ikindi kimenyetso noneho ngiroteye. Ntabwo ntiwabiha agaciro? Ntabwo nabihaye agaciro. Ubyiroteye? Bije gutya mbibona nyine mu iyerekwa. Ariko sinabiha agaciro bitewe n'uburyo yari ameze n'intumbero yanjye ntabwo byari bihabanye cyane. Ni ukuvuga ngo ikintu cyatuma mutabyumva ni urwego ariho yatangiye atwereka uko yasaga, aho yabaga. Byatuma kudaha agaciro ry'Imana ikweretse? Reka yasaga nabi. Yasaga nabi ari igikara ari mugufiya kandi jyewe
ntabwo nakundaga abasore bagufi nashakaga barebare gusa naba ndi mugufi nashaka n'umugufi ubwo nawe nuko byari bimeze. nk'aho ngaho ndacyagaruka handi Imana bibabwiriye imaze kubivuga neza birangiye kuki utahaye agaciro ibyo wabonye n'ibyo wabwiwe n'abandi bakozi b'Imana, uha agaciro iby'uwo wavuze, uha agaciro n'iby'umugabo wawe avuze ko yari yaracitse ariko abifite, ibyo utabiha agaciro ukarinda uvuka aho ngaho ntabikurimo? ntabwo nari kumukunda gusa nuko wowe na mu rwego ari bubi bituma udaha agaciro iby'Imana yavuze neza cyane. ntabwo byari kuvamo kuri jyewe, ntabwo byari kuvamo. wabonaga bidakwiye? reka wenda tugaruke birumvikana, ibyo byo ni ibintu bisanzwe, ariko nanone buriya nk'umukristo wongera ngo wari umaze kumenya imvugo y'Imana nawe yarakwisangiye, ni ibintu agomba guha agaciro cyane. hari impamvu nakubaza mbese nk'aka n'agatike kaguhaye kandi utajyaga abikora, kandi akakaguha mu bukene, kandi akanakaguha muri situwasiyo muvuyemo y'ubuhanuzi, kuki utahise ugira akantu ahari urukundo ruramufashe none nawe wese abiha agaciro koko? oya wese mbabwira impamvu. kera nifite umuntu dukundana dupanga ubukwe, ayo mafaranga nubwo yantegeye ntari nari nyafite, nubwo atari menshi ariko nari nyafite. ikindi kuba yenda ntarabihaye agaciro, uwo twari turi kumwe ntabwo twize dutukana, ntitwiye dushwana, twibaniye neza nta kibazo. gusa uko kuba ufite undi muteretana muzabana cyane biratangaje cyane. none adiyera kwifuza si uko se? yewe umva irantangaje pe. hanyuma Adrien karame, reka wenda mbe muvuyeho madamu wawe yivugira makeya kuko nk'uko wabivuze. none se iki gikorwa cyakomeje giti? nk'uko nabivuze, madamu yari afite ibyo bimenyetso, ngo yabana ari n'undi muntu babanaga w'umukozi w'Imana amubwira ko tuzabana, uyu nguyu arabyanga. byagezeho Imana ikamusura akazajya ijya no kumwubitira ku musozi, birya by'abakobwa akajya kumwubitira ku musozi anyikuzaho cyane. umubazi wajyaga ku musozi wabigenza gute? wabigenza gute ugiye ku musozi? njyewe ndashaka gusobanurira, urumva shehe wawe Adrien arimo kuvuga ati njyewe yahise atangira kujya ku musozi, nuko ngo ukumukubita ukumwirukana, wabigenza ute? ujya gusenga nyine ukamwirukana. none se reka mubwire, icya mbere cyo abari baramuhanuye nari nzi ko inshuti ziwe bari bamaze kongera kubisenya. n'uwo mukobwa naje kongera gute kubisenya tugiye gusenga. sigaho ka kabazo nabazaga nkubaza ni ese wabitekereje ute kuri icyo kintu? nabuze uvuga ati aba bantu birashoboka ko baba babyumvikanyeho. noneho ukuntu byaje kugenda, arambwira ati tugende gusenga, ngende nagize wofu tujya gusenga hariya bahita ku muzi hariya Gitaramo. noneho ni nanjye wamujyanye, ntiyarahazi kera isa njya kuhasengera, mbona ni ahantu heza nyine ndabareka mujyana. mu gihe tugiye mu modoka agenda ambwira amakuru y'uyu, ateye ibintu byinshi nyine nawe urabyumva. nta nyama diteye mu biro ndabona ikumbi, arambwira ati yo kumusenga Imana iguha undi mugabo. kandi ubwo twari tugiye gusengera abagabo bacu nayo yarafite isheri we dukeneye inkwano, tujye kubasengera Imana ibahe inkwano. ahita anyibwirira ayo makuru rero. yaguha amakuru y'uyu? iby'inkwano nyine si gusa nari kubisengera, nahise njya gusengera inkwano undi, kugira ngo kubera yuko muri utwo twabanaga bari baranze kumuhemba, yamaze amezi 7 yose batamuha umushahara, no kugira ngo abone ibyo kurya yari yagusana imara basi muhe n'ukwezi, iyi nzara yo kuzamwica bajya kumuha bakamuha ukwezi bakamusigaramo nk'amezi 7 cyangwa 6.
noneho nkaba ari we nahise mpindura nsengera wa wundi uyu namwana imana uri umundi simushaka. none se ikibazo uwo muntu umwe mwagiye gusengana w'umuhanuzikazi atangiye kubwira amakuru y'uyu mwari musanzwe muziranye mwese musenga n'ubundi nari naramumenye kubera uyu urumva kandi icyo yari yarakimenye nacyo. reka ngufashe ikihe icyo cy'uko imana yabivuze ko ari wowe uzamubera n'aba byaramuciyemo akimbona ataranamenya we twe twagiye kumusura ngira ngo yari arwaye tujya kumusura ariko igihe ntiyaranzi n'ubukambere ubwo rero ahita imana ihita nyiritswe kumwana se namwe murabizi murabona amasengesho irabimucishamo nyuma rero niho yagiye gute we ni umukobwa. ni isitwari ndende tuzabivugaho byenda twe tutaranagira n'aho ngaho ariko reka mvugeho gatoya byenda. nyuma y'ibyo bimenyetso ndagira ngo mvuge ngeze ku mpanuka madamu yendaga gukora agahita yemera urukundo. noneho mbabwire n'uburyo nasengeye urukundo ubutanza babwira uburyo naje kubona inkwano n'uburyo nasengeye ibipapuro bya amverope imana ikabimpa ngo bivemo inkwano tuzabivugaho. kavamo ya nkwano ya miliyoni 4. nyuma ya ya dove imana yaje kumpa ibipapuro bya amverope irambwira ngo tuzabivugaho. icyo nshaka kuvuga ariko unatubwira ko akantu wavuze ati nyuma tumaze gutandukana muhaye ka gatike naguze nateye kugura amayinite ati naravunitse niho nabigeze njya nkunda kuvuga ngo ndatangaye pe cyangwa ndatangaye kuko biratangaje. ni isitwari ndende. nyuma y'ibyo bimenyetso yari afite n'ibyo adrien nari mfite na nyuma y'ibyo umukozi w'imana yahanuye ntangiye gutereta imana iratangaje. naratangaye kandi reka ntangare kuko birakwiriye. desa niyo natangiriyeho gutereta namubwira nti wabyumvise turabibona uti atari ku bundi uri umusazi uri umwana. nibwo yambwiye ati genda usenge nanjye nzasenga nimba ari byo kuko bizaba nimba bitazaba finetre mine tuzafata umwanya. adrien ndasenze ngoma ndasenga urumva niyo namaze kumenya icyerekezo nasenga nkavuga ntiwiteka yabihinduye ahubwo akarushaho kundakaza akambwira ati jya gusenga nanjye nzasenga. nanzitse rero kugira ngo nihute arambwira ati senga nanjye nzasenga. igihe cyaje kugera kimaze kugera kirekire madamu ni imitoma iranshirana. iyo mubwiye akambwira atari ku bundi uri umwana uri igiti kumbi sinamenya ko mu bantu bamuterese ni njye mukene mu bagufi ni njye mu badafite shinge mu rugero ni njye. ibyo mubwira simenye ko hari ababimubwiye kundusha nkamera nk'umwana rero akambwira ati jya gusenga nanjye nzasenga. bigeraho namwigiye amayeri nkazajya nca ruhinga nyuma mu kinyarwanda cy'umwimerere nkamubwira nti ariko sheri tuganire ariko sinamutaga sheri ntija tuganire tubwizanye ukuri. imana iguhaye umugabo nka adrien w'umukozi w'imana uri mu buzima ndimo wabigenza ute kuko uko naje kubukuraho vuga ko n'imana itavuze. arambwira ati uretse mubwire imana impaye umugabo nka adrien nabanza ngasenga ikampa amafaranga cyangwa ikabanza ikamuteturura bitari ibyo shwida ntabwo nakemera. wenda umuntu atubabonera tuwace mu ijambo ubuhamya bwanyu ndumva ni amapizo ni burebure kandi buraryoshye. reka wenda duse nk'abasubika sibyo duse nk'abasubika ariko turabwira wenda turabanza tubasabe niba mutwemerera kugira ngo tuzongere dukomeze ku buhamya hanyuma tubwire abadukurikiranye ko bakomeza kubana natwe kugira ngo bakomeze bumve ibindi bice byose. urakoze ariko ubutaha nzabwira abantu uburyo
madamu yaje kwemera nyuma y'ibyo byose ntabwo yemeye yaje kwemezwa na gisida tuzavuga yagiye gukora mbabwira uburyo naje gusengera urukundo umuntu imana yavuze n'uburyo yaje kumbwira ati rwose nimba usenga imana uzayisenga nk'urukundo rwo kunanye ntarwo mfite tuzabivuga mbabwire n'uburyo bya impapuro bya mverope byaje kuvamo inkwano 500. Tubwire n'abantu uburyo naje kubura inkwano nkinyarira mbabwire n'uburyo naje kuyibona mbabwire n'uburyo ni ukuri hanyuma n'abazongera tubwire ukuntu yakukubitiye ku musozi tuzabivuga neza nawe azabiya kwirukanye akagutokesha mu izina rya Yesu. Nkwibutse ko Adriano Imana iri kunyuza muri ubwo buzima ndacyambara ikariso ebyiri zacitse aho guhishurira no hahari nizo wambaraga nambaye ikariso nshyashya ya 700 njya kwa mabukwe bwa mbere tuzabivuga murakoze cyane. Reka tubwire abakurikiranye Iron TV murumva ko hari byinshi mugomba kumenya mugomba kumva bibigaragaza imbaraga z'Imana n'aho Imana ikura umuntu n'aho imugeza. Nabwira abari badukurikiranye ko nta hantu Imana itamuva nta itamugeza. Niki wavuga ijambo rya nyuma nyuma tambuka mu ijambo rya nyuma tugasoza. Ijambo nababwira ngo nibakorera Imana gukora ko Imana birakomeje ibihiza biri imbere basonge mbere kazi ya Mungu iko mbele matazame msalabani Mungu atafanya kazi yake. Mubarikiwe Mwenyezi Mungu ababariki. Amina. Hanyuma madamu niki wavuga Imana yabahuje mu nzira mwaciye muzi kumenya ko mutarazirangiza niki wabwira nk'abantu gukira? Ikintu nababwira nuko bajya bihangana mu byo bahura nabyo n'uru rugendo rw'Imana hariho amahwa menshi ariko cyane no kwihanganira kandi bakitonda ntibahubuke mu nzira bacamo bakanasenga bakanumva ijwi ry'Imana bakanirinda wabanje gusa nkaho uri baryumvira ariko ukabanza nawe gushishoza. Yego murakoze cyane ukabanza gushishoza nibyo rwose kandi ntabwo ibintu byose bivuze abari Imana yavuze. Ni byiza ko ubanza gusenga ugashishoza ukanakoresha n'ubwenge bwa Imana yaguhaye ukareba ibyo bintu neza. Murakoze cyane Imana bahumugisha reka mudufashe dusenge dusengera umuntu wese wadukurikiranye Imana imwuzuzemo ibyo bintu muvuze byanyu. Ati dufashe dusenge. Reka dusenge Imana ibambere umugisha. Data turagushimye mu ngero utaragirira ibihembo ushyigikira umuntu wese ukurikiranye mu buhamya kandi ibice bisigaye byose uzadushoboze kugira ngo bigirire abantu akamaro ntitubeho kwihimbaza cyangwa ababyumva be kwihimbaza ahubwo ubwami bwawe aba ari bwo bujyajuru kugira ngo twebwe ducishwe bugufi. Urakoze Mungu kubikoze Data wa twese uri mu ijuru. Amen. Murakoze cyane Imana ibahumugishe cyane. Hanyuma reka dusabe bari badukurikiranye mukore subscribe like share ndetse na comment mukomeze mu butumwa bwiza. Turabashimiye abakozi b'Imana. Imana ibahumugisha. Shalom. Murakoze cyane.